icyifuzo cyanjye nuko narenganurwa kuko bankubise ndi mu kazi ka leta ntago nandi mu kazi kanjye n'ubundi nakaze nari nshinzwe Nubusabwa mukakibije jana umukuru w'umudugudu wa Kavura kagari ka Nyagasenyi mu murenge wa Kigabiro mu karere ka Rwamagana aravuga ko ngo mu ijoro rya kera yakubiswe n'umugabo witwa Rubera nziza Rewonse usanzwe akora mu kigo kibarurishamo ibare statistique ngo yamuzizaga ko yari yaje kumwihanangiriza uburyo nyuranye n'amabwiriza yo kwirinda icyuzo cya COVID-19 kuko ngo Rubera nziza yari yarahinduye icumbi ry'akabari maze ngo ubwo yahageraga mucira mu maso na mukubita umugeri mu gatuza ahanyuze mbonda bimuyikicara ubundi banyweragaho niho babaga bicaye kubera ko ejo nyirinzu yabihanije bari mutse bajya hano haruguru bajya kuri baza ryiryanzu kuko nuri ya mugabo nawe ni inzu ye nimugoro watuhanyuze tubona niho bimukiye nabwo bari bari mu kuhanywera amayoga ariko executive nawe akaba bize byabaye ngombwa ko tugera hano cyari saa 2 n'iminota 50 tuhageze binyereka ko n'ubusanzwe bari bandwaye kubera ko nahoraga mbihaniza kubera amakosa bari bafite Rubera nziza Rewonse ngo akora mu kigo cy'igihugu gishinzwe ubushaka ibarushamo ibari mu Rwanda yari yarazanye n'abagenzi babandi baratashye be ntago yatashye ntago nzi niba afite akazi hano haruguru numva bavuga ngo yajya akora muri laboratoire uwo mugabo kubera ko yanduraga inzoga zijyana mu nzu asohotse ngo ari kubundi wowe uri iki hano amvuma mu maso mu gihe agiye ko nkubiturushye ndarukwepa ndukwepye wi bahita baza baramufata aho ngaho bari bicayeho bamufasha agira gutya ankubita umugeri w'inyuma aho nkubita hano mu gatuzo witwa ndayishimiye paraside ahita akinga kiriya gipangu ngo izo mbwa z'abapaga se z'abanyerondo n'abayobozi babo ngo reka bazikubitiremo bazihashye nibwo umunyerondo yavuze ati sigaho gukinga ahita akingura nifuzo cyanjye nuko narenganurwa kuko bankubise ndi mu kazi ka leta ntago nandi mu kazi kanjye n'ubundi nakaze nari nshinzwe bamwe mu baturage bo muri uyu mudugudu wa Kavura baturanye naho uyu Rewonse yari arimo asangira inzoga n'inshuti ze ndetse n'umuyobozi w'akagari ka Nyagasenyi bavuga ko ngo bitari bikwiye ko yitwaza ikigo akorera ngo akutaze umuyobozi bagasaba ko yabera abandi urugero ngo kuko usibye no kuba yakubise umukuru w'umudugudu aherutse kwambura amafaranga umuturage ngo yaheshwa na gitifu cyane ko umuyobozi w'umudugudu ntago ari ubwa mbere yarabihanije byari inshuro ya kane ubwo rero uwo ngo yitwaza ngakora mu kigo cya niba ari Statistique of Rwanda mu kigo kibarurishamo ibare mu Rwanda ubwo rero ngo bari baraje nanga aritwaza ngo ni umuntu ukomeye hari n'undi mudamu yari yarambuye amafaranga yarahiye yaheshejwe na gitifu uwo mugabo mu buryo yitwayemo nabi inzoga akabari agahindiye mu rugo rwe icya kabiri umuyobozi niba aje kukureba uri mu makosa ntago ugomba kumukubita agomba guhanwa nawe akaba intangarugero n'abandi bose bakabiboneraho umugabo nyine wari avuga ngahe numva umuyobozi amubwira ngo njye urambwira ngahe numva basa nkaho barwana ariko ibindi byakurikiye ntago mbizi ubundi umuyobozi wari uko yaba ameze kose nuko yaba ari kose agomba kubaho tugeze rero muri uru rugo twahasanze abantu barimo banywa inzoga bagera mu munani twabaganirije n'umutima mwiza ariko bo ntago babyakiriye neza kuko wabonaga nta kintu bibabwiye bari banasinze nibwo rero uriya mugabo yavagamaga kubita umuyobozi w'umudugudu umugeri ako yabanje no kumucira mu maso yitwaje sinzi icyo ari cyo gusa biba biterwa n'imyumvire y'umuntu gusa icyiza cyo nuko ataducitse twahise tumufata tumushyikiriza inzego ndumva ibisigaye ari by'inzego z'ubutabera aya makuru y'ikubitwa ry'uyu mukuru w'umudugudu wa Kavura yemezwa kandi n'umutoni Jean umuyobozi w'akarere ka Rwamagana wungirije ushinzwe imibereho myiza y'abaturage ahashimangira ko usibye kuba uyu Rubera nziza yakubise umukuru w'umudugudu ahubwo ngo yanarenze ku mabwiriza yashyizweho mu rwego rwo kwirinda icyuzo cya COVID-19 agashinga akabari mu rugo rwe bityo ngo akwiye kubihanirwa hari amabwiriza igihugu cyashyizeho amwe muri ayo mabwiriza rero harimo kwa utubari ntidukora abantu ntago basurana turi muri gahunda ya guma mu rugo nibyo rero twagize ikibazo cy'umuntu ku giti cye iwe mu rugo watumiye abantu barasangira hanyuma umuyobozi w'umudugudu n'umunyamabanga nshingwabikorwa bajya kubabwira ko barimo kunyuranya n'amabwiriza nyir'urugo rero yitwaye nabi cya mbere yanyuranyije n'amabwiriza igihugu cyashyizeho agura inzoga mu rugo baranywa barasinda ariko ikirenze kuri ibyo nuko yitwaye nabi agashaka guhohotera umukuru w'umudugudu
kandi ndumva abihanirwa n'amategeko ko yafashwe ashyikirizwa inzego zibishinzwe buri iperereza nirirangira tuzamenyesha icyo ahanishijwe ariko mu byukuri yitwaye nabi. Ingingo ya 231 y'amategeko hano mu Rwanda ivuga ko kandi ku cyaha cyo gutambamira ishyirwa mu bikorwa by'imirimo yategetswe umuntu ashobora guhamwa n'iki cyaha kubw'urugomo abuze imirimo yategetswe cyangwa yemewe n'ubuyobozi. Iyo bihamijwe n'inkiko ahanishwa igifungo kitari munsi y'amezi 6 ariko kitarenze umwaka umwe n'ihazabu y'amafaranga y'u Rwanda atari munsi ya miliyoni imwe ariko atarenze miliyoni 2 cyangwa kimwe gusa muri ibyo bihano. Iyo kubuza imirimo gukorwa biturutse ku bantu baremye agatsiko kandi bakoresha kiboko urugomo cyangwa ibikangije ahanishwa igifungo kitari munsi y'imyaka 2 ariko kitarenze imyaka 3. Yusuf ubona bagenda BTN mu karere ka Rwamagana.